ukuri kw'ijambo. Kurikira ikiganiro ukuri kw'ijambo kuri Isango Star TV buri wa gatandatu kuva 3:30 kugera 4 za mu gitondo na buri ku cyumweru kuva 2:40 kugera 3:10 za mu gitondo, hamwe na Pastor Inyasi Irizerwa. Bene data, nongeye kubasuhuza. Amahoro y'Imana abane namwe kandi mugire umugisha mwese mukurikiranye iki kiganiro cy'ukuri kw'ijambo. Nkuko dusanzwe dukurikirana ikiganiro cy'ukuri kw'ijambo, muzi ko ni ijambo ry'Imana, n'ubutumwa tuba tubaha, n'ubutumwa tuba dukuye mu ijambo ry'Imana ari ryo Bibiliya, kugira ngo twese tubashe kugira icyo twunguka mu bugingo bwacu, kugira ngo twese tubashe kugira umurongo muzima wo kugenderaho mu gihe turi hano muri iyi si. Nuko twiga ijambo ry'Imana kandi tukamenya icyo ijambo ry'Imana ritubwira. Nigeze kuba nigisha ku by'amateka mu minsi yashize, nigisha ku byerekeranye na Yakobo, nigisha ku byerekeranye na se Isaka, nigisha ku byerekeranye na Aburahamu ari we sekuruza w'abizera. Ariko igihe cyaje kugera, umuntu arambaza ati se kuko ko Imana yabanye n'abo ngabo, twebwe nk'abantu b'iki gihe Imana ibana natwe mu buhe buryo? Ni iki Imana ishaka ko dukora nk'uko Imana yahoze ibwira Aburahamu, nk'uko Imana yahoze ibwira Isaka icyo agomba gukora, nk'uko Imana ifite icyo yabwiye Yakobo ngo agikore? Twebwe b'iki gihe, twebwe Imana irashaka ko dukora iki? Ijambo ry'Imana turaza gusanga ko ritwigisha twebwe abo turi bo uyu munsi. Aburahamu yabanye n'Imana nk'umuntu Imana yari yarangije kubona ko afite ukwizera. Ariko twebwe ukwizera ntabwo Imana yasanze ko tutagufite cyane, ahubwo no ukwizera kwacu yakubakiyeho Yesu Kristo. Ni ukuvuga ngo kwa kwizera kwacu ab'iki gihe dufite, twebwe ntabwo twizera Imana gusa, ahubwo twizera Yesu Kristo ko ari umwami wacu n'umukiza. Hanyuma hagakurikiraho kwizera se ari we data wa twese uba mu ijuru, ariyo Mana yacu. Aburahamu we yatangiye avugana na data wa twese uba mu ijuru, ariyo Mana yacu Yehova. Ariko yari ataramenya Yesu Kristo, yari ataramenya Mesiya, ntabwo yigeze anamwumva amuganiriza nk'ibyo atuganiriza uyu munsi. Ariko mwene data, ikibazo buri muntu wese afite uyu munsi ni uyu munsi ni gute tugomba kubana n'Imana? Uyu munsi ni gute dushobora kwakira ubuzima Imana ishaka ko tubamo kandi tukabubamo tutabangamiye Uwiteka Imana yacu, tukabubamo duhesha Imana yacu icyubahiro nk'uko ibikeneye, tukabubamo twumva ko natwe ari ubuzima buduhesha umugisha. Bene data, uyu munsi icyo gisubizo ndagisubiza, ariko ndagisubiza mu nyigisho tugiye kwiga y'ubuzima bwawe, niba wumva koko ukijijwe uko ukwiye kubaho. Ubwo buzima Imana yarangije kuguha, yarangije kukwandikira hano muri iyi si nk'umuntu ukijijwe, Imana nayo irabukubwira mu ijambo ryayo Bibiliya. Bibiliya itubwira kenshi na kenshi ku byerekeranye n'abantu ba kera. Bibiliya ikatubwira ku bantu babayeho mu gihe cya Yesu Kristo. Ariko Bibiliya natwe ikatubwira uburyo tugomba kuzaba mu gihe tugenda tuza dusanga kiriho, aricyo gihe turimo uyu munsi. Nta kindi gihe uzabona gisa nk'uyu munsi uriho. Uyu munsi kuri iyi tariki ubu urarangiye. Uyu munsi kuri iyi tariki ubu ubwo wabayeho, ni ukuvuga ngo ntuzongera kubaho ikindi gihe. N'ejo uzaba ari undi munsi, n'ejo bundi uzaba ari undi munsi. Ariko iyo minsi igiye ivaho, igenda ijyana abayo ikazana abandi. Noneho twebwe muri iyi si y'uno munsi tugomba kubana n'Imana gute? Wenda dukomereje ku mateka y'abatubanjirije, uburyo bagiye babana n'Imana. Imana yagiye ibaha amategeko yo kugenderaho. Imana ikavuga uti ntuzagire utya. Imana ikaguhereza itegeko ati ntuzigere ugenza utya mu bugingo bwawe cyangwa se mu buzima bwawe uzaba urimo hano muri iyi si. Abantu bakubaha ayo mategeko kandi bakayagenderaho. Ese twebwe
natwe Imana iratubwira ngo dukurikize amategeko. Ese twebwe Imana iratubwira ngo two kuyakurikiza? Ibyo bibazo abantu b'iki gihe barabyibaza, ariko rimwe na rimwe igisubizo tugomba kugikura hehe? Muri Bibiliya. Niba igisubizo utagikuye muri Bibiliya ukagikura ahandi, urimo urashakisha icyo navuga ko ari ubuyobe, kuko ijambo ry'Imana niwe muyobozi wacu dufite hano muri iyi si. Bibiliya ni cyo kintu dushobora gukoresha kugira ngo dusobanukirwe ukuri, kuko nta handi hantu uzigera ushakisha ukuri, nta handi hantu uzigera uvana ukuri usibye muri Bibiliya. Iri jambo ry'Imana turaza kureba uburyo ritubwira noneho umuntu w'iki gihe akwiye kubaho mu buhe buzima. Reka turebe mu gitabo cy'urwandiko rwa mbere rwa Yohana, turareba igice cya 3 guhera ku murongo waho wa 4. Bibiliya ivuga ngo umuntu wese ukora icyaha abagome, kandi icyaha nibwo bugome. Muzi yuko uwo yerekaniwe gukuraho ibyaha, kandi nta cyaha kimurimo. Umuntu wese uguma muri we ntakora ibyaha. Umuntu wese ukora ibyaha ntiyamubonye kandi ntiyamumenye. Bana bato, ntihakagire ubayobya. Ukiranuka niwe mukiranutsi, nk'uko uwo ari umukiranutsi. Ukora ibyaha ni uwa Satani, kuko uhereye mbere na mbere Satani akora ibyaha. Ibyo umwana w'Imana yerekaniwe ni ibi, ni ukugira ngo amareho imirimo ya Satani. Bene data, ijambo ry'Imana riri by'umurongo wa 9 uko ritubwira, usanga koko Imana yararangije kwerekana umuntu wayo uwo ari we. Reka tubasome twitonze ngo umuntu wese wabyawe n'Imana ntakora ibyaha, kuko imbuto yayo iguma muri we, kandi ntabasha gukora ibyaha kuko yabyawe n'Imana. Icyo nicyo kimenyetso, icyo nicyo kimenyekanisha abana b'Imana n'abana ba Satani. Umuntu wese udakiranuka cyangwa udakunda mwene se si uw'Imana. Bibiliya itubwira ko umuntu wese wabyawe n'Imana adakora icyaha. Ariko se birashoboka? Kuko nicyo kibazo dufite twese, nicyo kibazo nawe wenda ufite uyu munsi. Ese umuntu wari wese wavutse ubwa kabiri, nkuko biri tubwira ati iyo umuntu ari muri Yesu Kristo aba ari icyaremwe gishya, ibya kera byose biba bishize, ibintu byose bigahinduka bishyashya. Ni ukuvuga ngo ubutangiye kuba noneho wa muntu Imana ishaka ko aba. Uyu nguyu wabyawe n'Imana. Yesu Kristo niwe uvuga ngo umuntu wese utarabyawe n'amazi n'umuriro ntabwo azagira gute, cyangwa se n'umwuka, ntabwo azigera abona ijuru. Ni ukuvuga ngo kubyarwa cyangwa se kuvuka ubwa kabiri biguhesha kuba umwana w'Imana. Iyo biguhesheje kuba umwana w'Imana, Bibiliya tubwira hano ngo umuntu wese uguma muri we ntakora ibyaha. Ni ukuvuga ngo iyo biguhesheje kuba umwana w'Imana, noneho uba ugiye kuba muri Yesu Kristo. Ni nayo mpamvu tuvuga tuti ese kureka ibyaha birashoboka? Niba Yesu Kristo yarabayeho nta cyaha yigeze akora, kuko kureka icyaha birashoboka. Niba uri muri we nawe ari muri wowe, nta cyaha gishobora kukurangwaho. Wenda ikibazo gishobora kuza ukavuga utese koko nibyo umuntu uri mu Mana nta cyaha ashobora gukora? Ese kiramutse kimugaragaweho ntabwo yaba ari umwana w'Imana? Cyangwa se kiramutse kimugaragaweho ni iki cyaba kugira ngo noneho icyo cyaha kimuveho? Icyambere, niba uri umwana w'Imana, Bibiliya irakubwira ngo nta cyaha kigomba kukurangwaho. Niba warabyawe n'Imana, kubyarwa n'Imana ni iby'agaciro. Mwene data, wifata ko kubyarwa n'Imana ari ibintu wowe wihitiyemo. Imana niyo itubwira ngo kuko yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Ijambo ry'Imana rikongera rikatubwira ngo niyo yabanje kudukunda, ngo turayikunda kuko ariyo yabanje kudukunda. Ni ukuvuga ngo niyo ugiye gusanga Imana, ntabwo ugiye gusanga Imana kuko ari wowe ubihisemo. Hari abavuga ati ngewe nzakizwa ejo, akumva ko ari ikintu agomba kwihamagarira mu gukizwa. Hari uvuga ati ngewe nzabanza ngende gake gakeya, igihe nikigera nzakizwa. Ntabwo igihe cyawe ari wowe ugomba kukizanira. Uwiteka yarangije kugishyiraho ubwo Yesu yabambwaga ku musaraba i Golgotha. Igihe cyawe
cyarangije kubaho cyo gukizwa. Ntabwo igihe cyawe kizaza ejo cyangwa se kiraza mu minsi ibiri, cyangwa se igihe cyawe cyatangiye kubaho umunsi Yesu Kristo yabambwaga ku musaraba. Ni ukuvuga ngo gukizwa kwawe, kwakira Yesu Kristo nk'umwami wawe n'umukiza, ntabwo ari ibintu uzavuga ngo wowe ubwawe ugiye kubyihamagarira. Twese twahamagariwe kubona ubugingo buhoraho. Ubugingo buhoraho ni impano y'ubuntu Imana iguhera ubu. Ni ukuvuga ngo iyo umaze kuyibona, iyo umaze kuba umwana w'Imana, iyo uvutse ubwa kabiri, ni ukuvuga ngo bya bindi twita ko ari icyaha, bya bindi twita ko ari bya bindi bya Satani byose, Imana iratubwira ikatwereka n'uburyo tugomba kubyigizayo, kuko ni ibishoboka. Kuva mu ntangiriro twiga, twarebye Kayini amaze kwica Abeli, uko Imana yamubwiye. Twabonye ataranatekereza no kumwica, atangiye kubishyira mu mugambi. Imana yaramubwiye ngo ukoze ibyiza ntiwakwemerwa, ariko nukora ibibi, ibyaha byitugatugira hehe? Ku rugi rw'umutima wawe. Ni ukuvuga ngo ni wowe biba bishaka. Ibyo byaha nta kindi kibitera usibye abadayimoni. Ibyo byaha nta kindi kibitera usibye imbaraga za Satani. Ni ukuvuga ngo rero iyo uri umuntu uvuga ngo ndi umwana w'Imana kandi ugakora icyaha, ntabwo imbaraga za Satani zagakwiye kwitugatugira mu mutima wawe uri umwana w'Imana. Ahubwo imbaraga z'Imana nizo zagakwiye kwitugatugira mu bugingo bwawe, noneho ukera imbuto za Mwuka Wera: urukundo, ubugwaneza, gusenga, byinshi cyane. Izo nizo mbaraga zagakwiye kuva muri wowe. Ntabwo umuntu witwa ko ari umwana w'Imana agaragarwaho n'imbaraga za Satani. Bibiliya nitubwira hano ngo ibyaha byose umuntu ubikora, uwo n'umwana wande ni uwa Satani. Kuko Satani kuva na kera na kare hose, Bibiliya ni kwitubwira, yahoze ari iki? Yahoze akora ibyaha. Nicyo gishaka kuvuga ko umuntu wese ukora ibyaha ni umwana wa Satani. Kuko umwana w'Imana, yaba umwe, yaba babiri, yaba batatu, yaba bane bazavuka ubwa kabiri hano muri iyi si, Imana ikabona ko bavutse neza, abo barahagije imbere y'Imana, kuko yarabitweretse ngo niyo umunyabyaha umwe yihannye ibyaha bye akavuka ubwa kabiri mu ijuru, abamarayika barahimbaza. Igituma abamarayika bahimbaza ni iki? Igituma abamarayika bahimbaza nuko ubwabo umurimo badukorera, umurimo baza kudukorera hano muri iyi si kugira ngo babashe kubona ubumwe, babashe kubona abo babiri, ni umurimo utoroshye. Twebwe tubireba cyangwa se tubisoma hano muri Bibiliya, ntabwo dutekereza ibyo ari byo. Ariko nyamara Imana idushyiraho imbaraga nyinshi cyane kubw'agaciro dufite ku Mana. Ubushize narababwiye ngo twebwe ubwacu nk'abana b'abantu ntabwo dushobora kumeza n'agasatsi na kamwe ku mubiri wacu, nta nubwo dushobora no gukarema ubwacu ngo tugashyireho, ariko Imana yo yonyine izi n'umubare w'imisatsi yose dufite twikoreye ku mitwe yacu. Ni ukuvuga ngo Imana noneho yaremye umubiri wawe wose, ubuhanga yawushyizeho, ubushobozi yawushyizeho, ubwo nibwo butuma Imana ikubona nk'uw'agaciro. Aricyo kintu cyatumye Imana itanga umwana wawe w'ikinege, kugira ngo wowe ubwawe ku giti cyawe wahisemo kujya mu nzira mbi, uyigarukire, uzabane nayo by'iteka ryose. Reka wenda turebe mu Befeso, naho turebe mu gice cyaho cya 6, turebe icyo Imana itubwira ku buzima bw'umuntu uri hano muri iyi si. Abefeso igice cya 6 turahera ku murongo wa 13, ngo nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Hano Bibiliya iratubwira ngo dutware intwaro z'Imana. Intwaro z'Imana ni ukuvuga ngo uyu mubiri turiho, cyangwa se uyu mubiri twambaye, uyu mubiri uri hano muri iyi si, aho Bibiliya itubwira ngo ntabwo turwana n'abafite inyama n'amaraso. Wowe ubwawe ku giti cyawe ntabwo ushobora kurwana nabo, kuko ni imyuka mibi. Imyuka mibi ninde urwana nayo? Nabo bamarayika Imana ikoherereza, ni ingabo z'Imana ikohereza kugira ngo bagutsindishirize urugamba rw'ubuzima turimo. Reka wenda turebe umurongo wa 14 gutubwira ngo muhagarare mushikamye, mukenyeye ukuri, mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Kera abasirikare b'Abaroma bakundaga kwambara ibyo Paulo yandika runo rwandika rwandikira Abefeso yabahayemo urugero. Ni ukuvuga ngo Imana niba ikubwiye ngo twari intwaro z'Imana, izo ntwaro urazifite. Ese nugera mu gihe cy'amakuba ugasenga Imana ati Imana ndagusaba kugira ngo uzundwanirire, ese kuko izo ntwaro Imana izazisanga kugira ngo izifate ikurwanirire, cyangwa izasanga ntacyo ufite?
nisanga ntacyo ufite urwo rugamba uzaruneshwa, urwo rugamba uzaneshwa muri make cyangwa se uzatsindwa. Kuko n'Imana ikubwiye ngo kenyera ukuri ukaba nta kuri ufite, Imana nizi ishaka ukuri ko gukenyera kugira ngo ikurwanirire, icyo gihe uzagira gute? Uzaba ubaye wa muntu ugiye gutsindwa. Ariko niba ushaka gutsinda, niba ushaka ko Imana igutsindishiriza urwo rugamba uriho, kenyera ukuri, fata ukuri. Uko kuri niko Imana izakoresha kugira ngo ubashe kugira gute? Ubashe gutsinda urwo rugamba. Hanyuma noneho ngo mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Icyuma gikingira igituza cyatumaga umuntu babaga bagiye kurwana, wabaga ugiye kurwana n'undi, icyo cyuma cyamukingiraga iki? Imyambi, kikamukingira inkota. Ibi ngibi bidukingira twebwe imyambi ya Satani, niko biri tubwira. Imyambi ya Satani, amacumu ya Satani, abo bamarayika babi, abo badayimoni, iyo myuka mibi iza kurwana ishaka kugira ngo itware ubugingo bwawe. Gukiranuka niba ugufite, Imana izazikurwanirira kuko intwaro uzaba uyifite. Ikindi ngo mukwese inkweto arizo butumwa bwiza. Ikindi ngo ubwo butumwa bwiza bw'amahoro bubiteguza ngo kandi ikigeretse kuri byose mutware kwizera nk'ingabo. Iyo utwaye kwizera nk'ingabo, ingabo idukingira iki? Ingabo idukingira ibyo ari byo byose umwanzi ashobora kuduteza. Mwene data, kwizera kwawe, niba wizera Imana kiri kumwe nawe, ibyo ari byo byose Satani izaguteza, ibyo ari byo byose Satani izaguteza kugira ngo ugwe mu cyaha. Erega icyaha umuntu akigwamo iyo utangiye kubona bwa buriganya, iyo utangiye kubona bwa buriganya bwa Satani buza kuri wowe. Wabuze akazi, Satani kugira ngo akugwishe mu mutego wo kujya mu gutanga ruswa. Ariko wivuga ngo akazi ndakabuze, reka njye gutanga ruswa, cyangwa se akazi ndakabuze, reka njye muri ibi ngibi bidahesha Imana icyubahiro kugira ngo mbashe kukabona. Uwo ni umutego wa Satani. Akazi ntabwo kabuze, Imana iragafite kenshi cyane. Nugira ukwizera, Imana izakuneshereza, umunsi umwe uzabona akazi kandi nibwihangana. Hari byinshi cyane natangaho nk'urugero, ariko niba wizera Imana ko ishobora byose, niba Imana yarakuremye, n'akazi mu isi ntagashobora kukakwiba. Kuko Imana izi ko ugomba kubaho, Imana izi ko ubuzima bwawe bukeneye uwo mutsima. Iyo waka akazi buryo uba ushaka kugira ngo ubone ikikubeshaho, ubone ikibeshaho umuryango wawe. Imana niba yaraguhaye abana, uwo ni umugisha uturuka ku Mana. Imana izakuremera inzira, Imana izagushyira inzira zo kubona ibitunga abana bawe n'umuryango wawe. Ariko reka kumva ko Satani yakuyobya ukajya muri ibyo bidahesha Imana icyubahiro, gutanga ruswa, kujya kubeshya. Reka ukuri kube muri wowe. Reka byinshi cyane bituruka ku mutima wizera Imana, umutima ukunda Imana, bituruke kuri wowe, bikugaragareho. Nibwo uzabona n'akazi kazakubeshaho neza kandi n'imbere y'Imana ukabuhesha Imana icyubahiro, ikaguha umugisha mwinshi cyane. Bene data, ni byinshi cyane, ariko dusoza reka turebe wenda murongo wa 17 ati mwakira agakiza kabi ingofero, mwakire n'inkota y'umwuka ari ryo jambo ry'Imana. Musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga. Bene data, iyo usenga ufite ijambo ry'Imana, Bibiliya ni inkota ikomeye cyane. Bibiliya ni inkota y'Uwiteka ishobora kugira gute? Ishobora kurwana urugamba urwo ari rwo rwose Satani yaguteza. Niba ijambo ry'Imana rikubwira ngo ntuzibe, iryo ni ijambo ry'Imana. Iyo wibye, muzi ibishobora kukubaho. Niba ijambo ry'Imana rikubwiye ngo ntuzasambane, wowe ubwawe ku giti cyawe ukagendera kuri iryo jambo, uzi bizaturuka cyangwa se ingaruka nziza zizakubaho mubwo kutajya muri ubwo busambanyi. Ni nyinshi cyane ingaruka nziza, ariko hari ingaruka mbi nanone Satani abashaka kugira ngo zikubeho nuramuka usuzugura iryo jambo ry'Imana. Iryo jambo ry'Imana uri gusuzugura ni inkota uri gushugunya hasi. Ejo niba utazi kuyikoresha, Satani akagutera, ntabwo uzigera umenya uko ushobora kuyikoresha. Mwene data, icyiza nuko wamenya gukoresha intwaro z'Uwiteka. Muze gusoma mu Befeso neza mwitonze, murebe icyo Imana ibwira umuntu wayo mu gice cya 6.
ibyo ukwiye kuba ufite, ibyo byose, agakiza, ubutumwa bwiza, ijambo ry'Imana, gukiranuka, kwizera, ibyo byose nibyo Imana igushakaho nk'umwana wayo. Ibyo nibyo Imana izakoresha, ibyo nibyo Mwuka Wera azaza agafata agakoresha mu kukuneshereza urugamba rw'ubuzima buri hano muri isi. Abadayimoni birwa bagushukaho, abadayimoni birwa bazenguruka bakuri iruhande, bamwe bashaka kukugusha mu bibazo, mu burwayi, mu bindi bigiye bitandukanye. Abo ngabo ibyo byose mubwiye nibyo Imana izakoresha kugira ngo uganishe. Mwene data, navuga byinshi ariko dusoza tujye twumva ko Imana ntabwo ikunda umuntu wari we wese uvuga ngo ari mu byaha. Icyiza nuko wahindukirira Imana ukava mu byaha ukaba umwana w'Imana, wa wundi Imana ivuga ngo ntabwo akora ibyaha. Imana ibahe umugisha. Mugiye mugira n'ibindi bibazo twazajya tubiganira, ariko nanone dukoresheje ijambo ry'Imana ritwigisha uburyo tugomba kwitwara muri ubu buzima turiho hano muri iyi si. Gusa mureke mwo kugira umuntu ubayobya. Muri iyi si abayobya ni benshi, kuko na Satani ari hano muri iyi si. Nicyo kimubeshejeho guhora ayobya abana Imana yiremeye kugira ngo bo kubona ijoro, ahubwo bazajye mu muriro utazima. Naho ubutaha mwari kumwe nanjye Pasiteri Zerminyasi. Icyumweru cyiza. Ukuri kw'ijambo. Kurikira ikiganiro Ukuri kw'ijambo kuri Isango Star TV buri wa gatandatu kuva 3:30 kugera 4 za mu gitondo, na buri ku cyumweru kuva 2:40 kugera 3:10 za mu gitondo, hamwe na Pastor Inyasi Irizerwa.